kurabukwa niko kumenya ubwenge naba G-Slang kuma gang bang basigira ibyo mwibagiwe Icyo gituma Kina beat trust me Karina Karina Kina beat trust me Nicyo gicu kunda kubakobwa cyane kigukura kurusha ibindi Kem kareka kikubwire Kem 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 yeah Okay Minyari wa Bunix. Don't need a whole feeling of those don't disclose be shadow shine on my glow. I close these queens out of control. Penises with them hoes. Ouch. I didn't mean you, sweetie. You wish to be chilling with this bitch. I'm OG mean to be kicking with your ass on me. Ass on me. Oh. Ira video ni cipher ana ni cipher ya wakobwa cipher inagari ndirimbo ni cipher ego nagari ndirimbo ira nagari ndirimbo ni cipher staff ziri nyine nko gukora umwatsi freestyle ngo kubita freestyle Saifa, I jamo kete, wana karefta amikura wakubita. Niya Saifa. Kemi. Yo, what's up? Bamita, what a move. Yo, nitwa KMK. Ndi KMK kuri beat nkabyinza zugonye nsabe hontens baracyumva ndi mu mbere cyane basiga ibirenze imikeke barabyugugo barya ubukeke kurabukwa niko kumenya ubwenge naba G-Slang kuma gang bang basigira ibyo mwibagiwe 2020 hasi yo we Yo, Zeki, what's up? It's your boy, Kina Bitch, trust me. Icyo gituma Kina beat trust me Karina Karina Kina beat trust me Ndi muri Kigali record kwa mento Padma ya Resgiri
abami kazi mukazi imbere cyane eski none abami kazi abami kazi eh ndiye nyamaze kuri abari ko gitinga ariko Harjira ni Dubai, ni Dubai, ni Philippines. Ni Philippines. Okay, ni Philippines ni no cha cha. Kwa Swatini so. Ariko bwa gata abamikazi ni batatu hari umwe wabuze nabo yabashye kuboneka. Ariko very soon nayo muraza kumubura mwita Ola off. Ola off. Ola off. Umeze cyane umeze neza, umeze neza. Twagiye kuri our topics, KJ Records three questions. Cyangwa Kigali Record ibibazo bita tu ndahera ibiroroshye cyane kwa kundi tubaza being honestly tutabesha akabazo kambere akabazo kambere karavuga ngo umukobwa cyangwa umuhungu ni bande baca inyuma cyane kurusha uwundi umukobwa cyangwa umuhungu yewe nyaratubanye wagise icyo kibazo mbajije nago napfa kubimenya tu ariko wenda bose basanga ba umuhungu n'umukobwa bose barabikora kuko n'abantu kuko n'abantu yeah none se KMK yo cyaje kuvuga utufite umukunzi aho sa nawe mfite Niko kumbona producer atabyemeye neza ari kina. Yeah, ni producer anze wa mbere mu Rwanda nemera 44. Yo. Eh, no se KMK. Yo. Eh, in that case nago kuvuze ngo bose barabikora cyabashobora gucana inyuma. Yose ni utamufite ko aramugize. Ni iki kintu ukigize kukuba kuryumva wakinye mu mukunzi wawe? So like njena acha tu nacho wawara muke nyuma like one times ya kuwabaje cyangwa in the case wapi nibyigeze bibaho wapi honestly yeah ndi kukubwiza kuri okay the next one twagi producer yeah ari umukobwa no mungu bona ibande bacana inyuma cyane Oh, yeah, abahungu ni barengana abahungu sisi. Abahungu ni manzi, na abahungu bose ni manzi. Abahungu bose ba mu Rwanda ni manzi. Kereka abagabo bashatse abagore. Nibo barya abana. Abakobwa bashatse kuvuga bakinyuma y'abahungu. Ntabivuga, n'uwo ufite ubuhamya. Nzabutanga muri mu kindi kiganiro tuzagira. Nzabaha ubuhamya kandi musangize. Reka twumve na direct ibyo tubwira. Birigora. Abaniga ukuntu baba bipfuye. Ubyuka mu gitondo, pull up, no drinking iki, phone iki. Ntabwo n'umwanya wo guca umukunzi wawe inyuma. Ubu mukunda n'urumva umutima wose waramuvuga ati kwa kuntu ujya kuryama, akavuga ati kamuhamagare. Akavuga ati baby, I love you. Akata avuga ati ugasaga ni muri gi ugasaga uko nawe unabwira mu pull up so fata akazi ni iki akonyene tu sha abaniga baba barakwamye abaniga barakwamye ntago bigikunda twagiye last queen wabigenduka ninde muntekereza ucanye mu gusumba ubundi sha nje kabisa bitewe na experience zanje nabonye ari igitsina gabo kabisa abaniga ni abaniga kuba ko mugira intege nkeye ahantu henshi none hazi ikintu cy'icyana kabisa abatipe guca inyuma imbere tubwira umuntu waguciye inyuma So twagiye akandi kabazo koroshye cyane uramutse ugiye kurora nk'ubukwe guturaga kuri kote zose ukagera mu gihe cyo gukora ubukwe mugakora everything invitations like n'umunsi w'ubukwe ama finally ugasanga ushobora kuba ari umukobwa cyangwa umuhungu afite nk'abana batatu atari yarabikubwiye kandi ukabimenya ku munsi w'ubukwe so kuri wowe kuri iyo point yawe
ubukwe bwakomeza ko nibwo aho bimenye mwata mukora divorce gata bupfa wavutindeka mbese wa kuri wo wabigenza gute wabyitwaramo gute because ntago ugeze ubimenye urabimenye ati fine fine abana batatu kandi ibintu bigeze at the end mwana wambaye kanzu byose biko na tuvuge ibwaba yesterday ubimenye ubukwe maze kuba okay ubwabaye divorce it's all right changuki how do you think urateje ni gute tekereza ni kuvuga ngo iyo umuntu agiye gukora ubukwe ni kuvuga ngo ubukundo wa muntu ugiye kubukorana ngiye ndamutse ngukunda ufite abana ijana ya Roferina turajyana ibyiza ibibi ni kuvuga wabyihangana nabyihangana niyo wasanga arakubisha gute kwakunana abafite ari nabi nabakunda wavuga kuti ntakundi nkababera mama nari okay all right the next one ugiye gukora ubukwe no mu baby cyangwa umukunda bitarubizi uko nyuma yuko usanze afite abana batuye hari abiguhishe none urayimenye wabyitwaramo gute cyangwa yatukora mente njya ukuntu meza ahubwo ndashaka umuntu wabyaye utarabye kusaba byose bizimaza yarabyaye eba ngeze imana yaba yari barose kabisa ubwo kubera ikweri ikibazo ufite nuko utabyara cyangwa urashaka nuko utestinga yuko ndaza yawe umukobwa wabyaye imana bayishimye yaba yishima aba yishimye ko bwabyaye abayishimye batarabye ntago babishimye oya no arishima ariko babyaye yishima kubarusha agira ibyishimo cyangwa arishye abayishimye dusobanura ngo abayishimye umukobwa wabyaye nyine tso aba ari fresh to na bintu bya danje ubuse tuvuge babyarera oya njye tubyihore Okay, twagiye kwa. Ubwo baza KMK. KMK. Umusore wawe mugeze kugiye cy'ubukwe, ibintu byose biri tayari. Wende yarakubesha at the end. Usanze afite abana batatu. So, wabyitwaramo gute? Sa, kubera ko nabona namukunze. Nabyihanganira. Wabyihangana mu kabana. Okay, very good. Producer, yeah. What do you think? Your baby. Baby fine yarakubisha usanze. Abo bana babara abanje. Why tubemera ubuti? Na babara abanje kuko nago narangora ngiye umukobwa. Tutasiranye. Abo bana babara abanje tuno imyaka ita babara abanje turabanje. Kuko nayo nago najya musi imyaka ita. Kuko abana batatu bavuka mu myaka ita. Ask to God sibyo. Mukobwa tuzanye imyaka 5 na murongo nje nako nafata umuntu gurutse nje mura n'abakobwa benshi by the way ni imyaka 5 ubwo abana batatu nyine mu myaka 5 barabanye na mukobwa ni umuntu uzegiye kinini ntago wabona n'umukobwa ngo mukunane na mezi 6 wapa abakobwa bari barigira mfite ingero nyinshi nzabivuga mu yindi episode abakobwa bari yoberanya ni imyaka 5 nago zizi purapu z'abakobwa abakobwa bari yoberanya mfite ingero nyinshi Se producer kuvuga gutyo bwo gusanze nk'umukunzi wawe. Eh. Ukamusanga ari kumwe n'indi niga. Bari kumwe n'indi niga. Ukabagwa gitumo. Eh, ayi bintu yasuba ni bro, cyasi bro. Atari bro mu mavi. Eh, ayo. Atari bro mu mavi. Nuko kubutira mu mavi. Yeah. Ni brother cyangwa ni rindi bintu. Ubwo nyine ndi bahoya akamwe kuko aba brother ni benshi bakobwa bagira aba brother benshi. Sibyo bagira ba brother benshi kuba brother w'umukobwa ntabwo bavuga ngo bamuravukana ariko iyo umuntu atinye kuvuga ngo ni brother we indi sendi biri behind ariko nyine ntimanga mbibi wenda bazajya babikoresha ko ndi mu itafi ndi kumwe n'abakobwa wenda ashobora kuzajya babikoresha bari kumwe n'abandi bantu bakazajya babeshya wenda bakavuga ngo ni brother babigambaniye ariko most of them yanze kubwira umuntu ko ari brother wenda hari ibindi bintu biri behind ugiye uratashye wenda waba telefoni yo baby wawe wa ama arakubwiye uti hey baby ndi mu rugo cyangwa ndi gukora imirimo yo mu rugo ndi busy na mama guke na guke finally umuntu agashobora kukura uti namubonye ahanga ari umuntu umwembwiye nge namubonye ari gahita ubafata cyangwa ukamufatira iwabo n'indi niga so reaction ni sorry reaction ni abamo kwikanga ariko nanone buri munagira privacy
sibyo ari binakora biri confidential umuntu atashobora kwinjira mu buzima bw'undi muntu so buri muntu wese ari ibintu akora biri confidential bitari nko ko undi muntu abimenya icyo kintu nacyo namazanga think twice nganza ngagitekerezaho sibyo ntago nahubuka so maybe ko hari ibindi bintu bari kuganisha kuba ari n'umushaka kubashaka indi zindi pro musanze mu cyumba gute bambaye batambaye hara ba tuba muri ghetto bro saro zacu nibyumba saro zacu rari nibyumba so nari byaterwa tu nari ariko iyo umuntu mwize nyamba mwizera uwo mwizera ya cyashaka kane ngo nari ariko namwize ibyanyu bana niyo musanga mu cyumba bari kugira ibyo bakora nibiki kuko mwizera ibyo gukora byo nago birimo nabasanga mu cyumba tu ya kavuga uti soke na kibazo ya cyatebwa no buryo yuko nyine mwizera moto it depends okay kimke iyo kesi uramutse ubonye umukunzi ukamfata n'undi mu baby barahantu samuye the room wabyitwara mu gute sha damn nambaye wotu oya nago na wasanze muri room wakunze like boyfriend wanje tu mbere nyimufi njenize kumusangana n'undi mu baby tu bari no gukisingana n'isi ako iyo bibonye uraciringa tu kuko nta kintu ufite wakora urapfusha ushobora guhiturira cyo ikintu wafite hafi ubura icyo gukora njye nabyo kurira kuko n'amarira urayabura ahubwo wowe ubona uri kureba mu mufi tu kirebera bikarangira ukikomereza it's hard umeze nk'uri kureba movie director yeye ya bo mukunzi wawe ushaka ko umufite atamufite ariko in case umufite ukamusangana n'indi niga samwe ndabiza abahungu nsije dupfuje how did wabigenza gute sha nyine kwa kwisezera ntabwo kwabura ako gake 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 ariko none ashaka kuba mana ari kubikora bitewe n'impamvu tu wabona ibintu impamvu ari kubikora ari arimara arimo yabikoze kubera ngewe tu kubera wowe you got it yeah okay ngo byasaba ibiganiro kujya kubwira impamvu yaba yabikoze yeah no gupoesha after tomorrow kuno ndi system aba arimo nagira ndi yamasa ni ya minota rwo draga biza kuragaramba no kunyina rundi bita birangira urumva se raga rero babiretse none after tukamucenga zo ati za system ura niki niki ambwira ati nyine impamvu ni ingi ni ingi ya niyo mpamvu tukacenga direct umukobwa mwiza kuri we numeze gute umukobwa mwiza shana umukobwa ngiye duciringa kabisa umukobwa mwiza mwiza ndovuga uti wawundi mwiza nshobora no kumugira umugore uzi umukobwa njyewe nagira umugore ni umukobwa uri wese waba uri nyine ibantu nyine tu waba uri redi nyine tu nta kibazo na kimwe dufitanye izo staff zose uri kuvuga nyine niyo zanakorwa n'iki ariko nyine tu nyine twipfuye kwa kuboro tu umukobwa mwiza umuntu wese afite cyose yiwe uvuga uti kuko hari ujya mu kavuta eh bego mu bebe sibyo nko mu kisavu tuyu muntu kabisa cha ani imbere ha ni imbere kabisa umukobwa mwiza uvuga uti uyu muntu ni neza abameze gucyaba yujuje ibiki bisavu uti uyu muntu twaba ikintu nyine nakaya nabikubwiye to ni time ni cyo gicu kunda kubakobwa cyane kigukura kurusha ibindi kemikare kakikubwire ntiyese Nation. Icyo ni iki? Kemu niba kiza ariko tubwi. Kemu karakizi. Ni nawe ugifite. Ari gifite. Kemu ke kamusaba kana. Gifite mara. Aguruka. Kana no muntu banze n'abakizi. Icyo gice. Eyo gutwara ruki. Icyo gice cyo no mu nyoko. Ita wiko bezi tugaruka. Kem. Okay.
ubwo impamvu none natubwira iki gice ni iki kuri wenda ndamaje kumubona hagaze ubu cyo cyindashaka kukimenya ndebe niba ari byo koko Minyari wa Bonix wa Bonix wa Bonix nimbele ni wa Bonix ubwo nyina batakize mwabye ni wa Bonix nicyo gice director akunda kubita ibindi yes twagiye last queen naramutse usanze umukunzi wawe n'undi muntu wabyitwaramo gute urumva nago bishimishije kubona ariko nago ngira amahane akugira ngo umeze mbirebe cyangira umushiha nahita nikomereza umusore mwiza kuri wowe numeze gute umusore ufite ibituza n'akaboko umusore mbese umeze neza waganguje waganguje kabisa cyako tugiye kureba mo imbere abantu ni bagari ntago nzabivamo reka nirebe ribogari ni nakundi uri ufite muscles just ubwo tuyu muntu yakoze iboka kuri cya kuri tuza wowe niwe uprefera gusumba abandi nyine yanshimisha nanyemeye ariko ntago waforce umuntu ushobora kuyemera nayemera undi ukahita ufata undi mudogo mudogo ariko bogari ni imbere cyane bogari ni imbere all right Kim K aka freestyle kanyuma tunasoza Kim K Okay, KMK, bad bitch, muri game ndimo, fucking niggas zani mishino, ducha no murido, krpa, gang ndimo, way, shag, bully, swag, Gucci, no time na makuchi. Yeah, waka, kwa jekte, last week. Akanyo, duko wita, tunyarutza, yap. Let's go. Wow, very good. Say less, hear out what I gotta say. It's a kind of confess, not less than the chills I feel when I do this. Numva birenze, bikura mimi rongi renze. Ndikumye na producer ba renze, na nahandi wa kuri Kigali. Yeah, you know what I'm saying? You know what I'm saying? It's a freestyle. Reka tusoreze kuri producer. Come on. Your microphone, bro. Yeah, bro. Ninde mustari wemera cyane. Mu Rwanda. Mu Rwanda. Picha kwisi. Rwanda cyakwisi Rwanda nemera abantu benshi ako navuga ngo ababiri okay twagiye wa mbere mazima ko prime na Bruce Melody prime umurapeli na Bruce Melody okay prime turamushuje ari hose yeah uramu prefer ni mustari wa mbere ni mustari wa mbere mustari ni wa kabiri Prime n'umustari wa mbere. Ni wa mbere. Umbajije aba nge abona abastari. Wa mbere. Kuko mfite criteria yange ndera. Yeah. Okay, bari mba hip hop muri kumva ko oya suko ari mbere na mfite criteria kugira ngo mu musti. Ya muno muvuga ati yo muntu just my first. Atabi byo gutrendinga ni kifite icyo ku mustari bisobanuye. Nicyo mvu nicyo ngende nshatse gusaba kuvuga to. Icyo mustari bivuze. Umustari nguvuze umuntu guce gutye gutye icyo umustari bivuze prime kuko nifite na fact okay yuko prime ari umuntu wa mbere prime umumenye na prime umumenye nka ryare ashize igihe ya n'ese usumwumva kugeza na n'ubu kimuvuga se ni umustari izo ni zimwe criteria utambwira ntabwo ngendera kuvunga umuntu kwezi kumwe superstar ni ibintu birebire bibiri biri efara bidashira ya nicyo bitako umustar ya umu producer wavuga uprefera cyangwa uvuga uti ya nibe wa production ni bashira muri categories hari mari upcoming producers kandi bashoboye ya hari na producer bari nemera bari hagati ariko nabashye bagerageza gutya ibindi byishuro bya producer ni bibiri ari upcoming n'abandi ba producer bari tuzi nyine bari bari aho hafi sibyo baba maze igihe muri game yabo bazi aha mbira nka babiri umwe muri game yabo ya uvuga uti yaba kiri muri game bari kuvuta uyu muntu so harimo Pastor P yo Pastor P respect man Pastor P ndamwemera so ni umustari nawe bura ni umustari ni umuproducer ni umuproducer umustari na nobo ni umustari still number one ni we umuproducer umustari so hari abandi noneho abaproducer barimo kategori kubura gusobanura ibyo abaproducer birarenze umuntu bita LA mufashe muri iki gihe
elle ya afite movement nziza ariko nyine truth nya tutegereje nyine tureba hano ibintu abigeza ibintu yatangije biraka ni byiza katureba hano bigera so ne mpanga ngo pastor Pino Mustar ya pastor Pino Mustar kandi buri muntu wese uvuze pastor atuva ku pastor Mustar ariko ayina wandi wa producer ya bari muri game babarenze mad beat is cool ya heavy kick drive kick na akunda kuvuga ko producer ba mbere kuko abantu benshi baci mu biganza bya ntamutaci muri ora muri production abami bibazo byinshi nge ndu mu producer ndabise niyo nge kuvuga ibyo kumbaza ibintu bya producer hari ibintu mero kuko mu producer ba Mustar kubera abahanzi kandi abahanzi ntago bibuka hano baba baravuye so gero mvuga aba mu producer azamuye abantu ufasha abantu akabasana n'umuntu bita Fazo Fazo kuko namumvije kuva kera akora na Bruce Melody nabandi bantu how they think about producer Fazo big producer because big producer nkuko tag him is ni big one big yeah I respect him and all of his okay I respect him kandi biranagaragara umuntu utemera Fazo subwo yahera neze Fazo wasamuye Bruce Melody ibyo nago Fazo niwe bicyare Fazo nago nabigaruka ibya Fazo abanyarwanda niwe bababizi nago avugwe nago bivugwa ari n'uso Fazo cyekanye kwandika igitabo Fazo n'ukuri rwanjye abanye kwandika igitabo bafite bagro yafashe aba producer bose yabigije production Fazo n'umuntu mukuru cyane bita Nicolas amaziye mu kazi kandi arashoboye Nicolas nago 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 mundi mvuga yeah okay all right that's very cool so they can give bye bye ciao to us for next time akoze cyane thank you so much for cheers cheers waka waka waka